twiga ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro twiga ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID SOMA UMENYE ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some muraho neza abanyeshuri b'umwaka wa mbere. Nitwa DATIVA nitegeka. Nkuko nayo babwiye ubushize, tuzajya dukora ibikorwa binyuranye byo kwigira hamwe. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu bari hafi, bashobora kubafasha. Murasabwa rero gutega amatwi mwitonze amabwiriza mbaha kugira ngo mubashe kwiga neza. Muriteguye se? Ese muribuka inyajwi twize mu isomo riheruka? Ngaho fata akanya gato, wibuke neza inyajwi duheruka kwiga. Niba hari umuntu mukuru urimo kugufasha, yimubwire mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Mu isomo riheruka, twize gusoma no kwandika inyajwi O. Reka dufatanye kuyisubiramo. Reka mbahe urugero. O. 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 Reka twese dusubiremo. O. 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 Murakoze cyane. Mwabasha se gutanga ingero z'amagambo yumvikanamo inyajwi O? Niba hari umuntu mukuru urimo kugufasha, mubwire mu ijwi riranguruye ingero z'amagambo wabonye yumvikanamo inyajwi O. Ndizera ko mubikoze neza. Amwe mu magambo arimo O mushobora kuba mwabonye harimo Odeta, Oga, Omari, Aurora ndetse n'ayandi. Uyu munsi turasubiramo inyajwi A. Uyu munsi kandi turi guko bandika iyo nyajwi ya A. Ni byiza ko mushakana muza kwitoreza mwandika. Byaba byiza mufashe urupapuro cyangwa agakayi n'ikaramu. Bana mukurikira isomo, muribuka ko ku ishuri umwarimu wanyu yabigishije inyuguti A? Natwe rero ubu tugiye kongera kwisubiramo. Ubu ndashaka ko dusubiriramo hamwe inyajwi A. Ngaho tugende. A. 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 Reka twongere dusubiremo. A. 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 Ni byiza cyane. Ubu noneho ni umwanya wo gushaka amagambo yumvikanamo inyajwi A. Muratega amatwi uko mvuga ijambo hanyuma murisubiremo. Ijambo rya mbere ni amata. Musubiremo amata. Twongere dusubiremo amata. Ijambo amata rifite inyajwi A ku ntangiriro yaryo. Urundi rugero rw'ijambo ryumvikanamo inyajwi A ni Anna. Anna. Dusubiremo twese. Anna. Twongere. Anna. Ni byiza cyane. Maze rero kubaha ingero z'amagambo yumvikanamo inyajwi A. Ubu noneho nimwe mutahiwe gushaka amagambo yumvikanamo inyajwi A. Ngaho buri wese nafata aka kanya, ashake nibura amagambo atatu arimo inyajwi A. Maze namara kuyabona,
ayabwira umuntu baba begeranye mu rugo. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushaka kuba mwabonye harimo amafi, anita, amagi, aroni ndetse n'ayandi menshi. Reka twimukire kuri ka gakino ko gutahura ijwi A mu magambo. Tega amatwi witonze. Niwumva mu ijambo mvuze humvikanamo ijwi A, urebeshe ibikumwe byawe hejuru. Ariko niwumva mu ijambo mvuze nta jwi A ryumvikanamo, urebeshe ibikumwe byawe hasi. Itegure, ngiye gutangira. Ijambo rya mbere ni amatara. Reka nsubiremo amatara. Amatara. Mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru. Ndizera ko mwese mwabirebesheje hejuru, kuko mu ijambo amatara harumvikanamo ijwi A ku ntangiriro yaryo. Murakoze cyane. Reka twongere dukore undi mwitozo. Muriteguye? Mwibuke ko nimwumva ijwi A mu ijambo ngiye kuvuga, murarebeshe kumwe byanyu hejuru. Ariko nimwumva nta jwi A ririmo, murabirebesha hasi. Ijambo rikurikiyeho ni ameza. Ameza. Ngaho nimuhitemo murebeshe kumwe byanyu hejuru cyangwa hasi. Ibikumwe byanyu se birareba hejuru? Ndizera ko ariko mwabigenje. Kubera ko mu ijambo ameza harumvikanamo ijwi A ku ntangiriro yaryo. Ijambo rikurikiyeho ni umuceri. Ndarisubiramo umuceri. Ngaho nimurebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa hasi nimumara kumva iryo jambo umuceri. Ibikumwe mwabirebesheje hasi mwese, nizere ko ibikumwe byanyu bireba hasi, kuko ijambo umuceri nta jwi A ryumvikanamo. Reka dusoreze ku ijambo amenyo. Ndarisubiramo amenyo. Nimuhitemo ibikumwe byanyu aho mubirebesha. Mwabirebesheje hejuru? Ndizera ko ariko mwabigenje. Ibikumwe byacu twese birareba hejuru, kuko mu ijambo amenyo harumvikanamo ijwi A ku ntangiriro yaryo. Ababikoze neza mwese ni mwihamashyi kandi ndizera ko ari mwese. Ubu tugiye gukora umwitozo wo kwandika inyajwi A. Mbere yo kwandika, ndashaka ko mwiyegereza ibikoresho mwateguye byo kwifashisha mu kwandika, byaba ikaramu n'urupapuro cyangwa agakayi. Ndabaha akanya gato ko kwitegura, ubundi dutangire. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Twiga Ikinyarwanda.
Nyibuke ko iyo wandika inyuguti A wandika umurongo ufunze usa n'inyuguti ya O none ugashyira akarongo gahagaze iburyo. Ngaho fata ikaramu yawe ufatishe ku rupapuro andika umurongo ufunze ongeraho noneho akarongo gahagaze iburyo. Mwabikoze neza mwese. Ni byiza cyane. Reka twongere tubikore bwa kabiri. Fata ikaramu yawe yifatishe ku rupapuro andika umurongo ufunze ongera noneho wongereho akarongo gahagaze iburyo. Niba warangije ngahere ku muntu mukuru cyangwa umuvandimwe wawe muri kumwe mu rugo akurebere ko wabikoze neza. Niba ufite igitabo cy'umwaka wa mbere wareba ku rupapuro rwa 22 na 23 maze ukitegereza neza uko ayandikwa ukareba niba nawe ariko wabikoze neza. Ubu noneho ngaho nimwandike inyuguti A inshuro nyinshi ku rupapuro hanyuma muzereka abo muri kumwe mu rugo. Reka mbashyiremo akazi ki kabashimishe murusheho kwandika neza inyuguti A. Umenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Bana mubikunde mukiri bato. Dusomere ku ishuri. Mume urubuga some mwarangije kwandika neza inyuguti A. Ni byiza cyane, ndabashimiye. Uyu munsi rero twize kuvuga inyajwi A, turayitahura, turanayandika. Mwabyishimiye se? Ngaho rero mukomeze mutekereza amagambo abonekamo ijwi A. Ayo magambo muza kubona muyabwira abantu bakuru muri kumwe cyangwa abavandimwe banyu. Ikindi kandi mutekereze ku izina ry'igikoresho cyangwa se ikindi kintu cyumvikanamo inyuguti A maze mugishushanye ku rupapuro. Urugero, njyewe nashushanya amaso kuko mu ijambo amaso humvikanamo ijwi A. Wowe se uraza gushushanya iki? Nizere ko buri wese aza gukora neza iyo myitozo ibiri. Yemwe bana mugikurikira isomo, mwibuke ko ejo tuzakomereza kurindi somo ku isaha nk'iyi. Ntihazagire rero n'umwubura. Ubwo rero buri wese azaba afite ikaramu naho kwandika. Buri wese kandi ejo azaba ari kumwe n'umuntu mukuru uzajya umufasha. Ngaho rero mukomeze kwitwara neza no kuba abanyeshuri beza. Ngaho buri wese nahita ajya gukaraba intoki ze akoresheje amazi meza n'isabune. Abana, nimumfashe dushimire UNICEF batwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvise muri iki kiganiro. Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID SOMA umenye ku nkunga y'ikigo cy'abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.